Ngo sohoka uze tuganire ahangaha, njyewe nkureba. Niko Oma, ndeka nkwibarize, nta n'ubanza gufata inshingano z'umugabo mu rugo? Niko mada, uratinya ukavuga umugabo mwiza nkanjye w'ibogari, nkwereke? Hey, nunyereka ndareba, uramenya wowe gusa ntunzamureke. Think say they wise. Teniya n'iki se wa nkondo we? Umukobwa aba yazindutse ajya hirya. Sandrina, Sandrina, Sandrina! Yo! Va hano nyoko, urandebera badi kuko wambwira yuko aba ari hirya. Sandrina! Ariko papa, igihe ubaye hero nyaragura mu matwi, ntabwo urasoza. Teniya n'iki se kandi wa nkondo we? Ntabwo ari ngombwa ko ukimenya, gusa icyo ushaka kubwira, nizere ko wacyumvishije. Menya inshingano zawe nk'umugabo mu rugo. Inshingano uvuga ni izihe se? Kuba nkora kupo kupo ntibihagije? Birahagije ko nta posho kwinjiza muri uru rugo, kandi bari abana bose baje mu mutuzo. Erega mada, nawe urandenganya, akazi karabuze, ntukajya untesha umutwe. Akazi karabuze si babacira ukora, ahubwo komisiyoneri bazana imiserebanya, ntabwo wese kuguha akazi. Ariko sha, uratinyuka ugasubiza hasi ko gutyo wanshinze? Inshinzi niwowe utarahaye uburere umukobwa wawe. Utangiye kunshingana izo simuko, cyangwa nzakwirukane mu rugo rwanjye. Wanyirukanye nkisangira Claude, nta n'inkono baguhaye n'igihe wahereye undera. Ngize amahirwe nabona icyakunkurira hano, washyano. Eee, ukabona uwankura hano, wibwira ko nahava nakwimuka? Amahirwe nagize nuko nakubyaye nta nyababyeyi ufite. Kabyagize amagara agahambirwa. Ubundi uri umubyeyi cyangwa uje kandi tuzuye amaso? Sandiri, uvuze ngo iki? Nyeganyeze turebe. Inga wabivuze ukuri, n'ubundi ikijerekani kituzuye nicyo kinyeganyeza gutya. Ngaho nawe seka turebe, ndabona wasamye nk'ingoni itegereje kumira ibyinjiyemo. Ngaho ujye kwa mama, ujye kunzana za marishozi zasigaye, ndebe ko wafungura urwasa nk'urw'ingona. Ego ko ntabyo wamenye, abakire barivumbuye ngo maze gusaza mbadindiza mu iterambere ryabo. Ariko iyo bavuze ngo badindiza iterambere, ubundi wowe uba ukora iki? Wajya ushaka akazi ukakavana. Erega Ibyo yarabuze. byose ntibiba bihari. Wowe wazagenda. Ariko abantu ntiyabeshye, uriya mukirano. Muze kandi bigenze. Umukirano umwe imiserebanya na marishozi eshanu eshanu, mukire enye enye, anyirukane ku kazi koko. Ngaho ubwo nawe bari kinebwe nka siko nyine. Wagiye kwizana se ufite amaguru abiri nk'ayo mfite? Aha, reka nigireyo ndebe ko wafungiye wese yawe ngo ni umunwa, nashiduka ari njyewe uguyemo wambambara. Gira wenyine amaguru abiri mfite. Urandebera di, n'inkweto zawe zaraguye, ubu ngiye kuba mari nambaye nk'abasibiliyani ko yewe ninjye wabyaye naragendesha. Nabivuze nyine, nawe urarumbe nta siko ushaka wese urakabuze. Ariko mama, Kubera akazi ubunebwe karaje. bwawe, kaza kukabuze kaburiye he? Inzoka, imiserebanya, byose nibyo byibutse ahangaha, David Marijosi. Ubu ugiye gushaka wabibona mama. Natabibona, baravuze ngo ni uburinganire, ndabyemera, ariko njye sinajya gukora mfite abagabo babiri mu rugo. Ese njye turarana? Bivugane na papa, ibyo si Ntore imfura yanjye, ntore imfura yanjye, ndakureza urakuze, nawe utangiye kunshingana izosi. Nase nabikubwiye ngo nawe urananira gushingana izosi aka kanya. Niko mafiye we, ibyo nagutumye wabyuje? Kuzuza amabyi yose, ubundi mwebwe mujya nk'abicariye icyo. Wowe ntabyo uzi, mfite umukobwa urya nk'uwimitswe na nyabingi. Va hano ugere, n'ubundi twe ntabwo duhaza abantu bimitswemo na nyabingi.